Mbanje kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Amazina Live, kuba mudukurikirana igiciro kinini, ndabashimira cyane. Njye mwumva kandi ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi Yvonne. Uyu munsi nabateguriye izina ryiza cyane rihabwa n'umuhungu, ariryo Theo. Reka turebere hamwe ubusobanuro bw'izina Theo, inkomoko yaryo, ibyo bakunda ndetse n'ibyo banga mu buzima bwabo. Bahaye ikaze. Theo ni izina rikomoka mu Kigiriki risobanura Imana, rishobora kandi gusobanura impano iva ku Mana cyangwa uwo Imana ikunda. Ni izina rifite ubusobanuro bukomeye bwuzuye icyubahiro n'imbaraga z'umwuka. Inkomoko y'iri zina: iri zina rikomoka mu Kigiriki, rikunda kuba n'impine y'amazina nka Theodore, Theophile ndetse na Theoneste. Rikoreshwa cyane ku bahungu, ariko risa neza kandi rigezweho. Reka turebere hamwe imico n'imyitwarire ya ba Theo. Theo yitwara neza mu bandi, akubaha bose, akunda kugira ubutwari, akunda kuganira mu bwitonzi ataranguruye, afata inshingano ze azishoboze neza, ni inyangamugayo, akunda amahoro. Theo kandi ashobora kuba umuyobozi mwiza bitewe n'ubushishozi bwe. Bimwe mu byo ba Theo bakunda: Theo akunda ukuri, ubunyangamugayo, amahoro n'ubwumvikane. Theo kandi akunda kwiga no kumenya byinshi. Ba Theo kandi bakunda gufasha abandi no kuganira no kubagira inama. Theo nanone bakunda kuba abantu bubahwa kandi bizerwa. Reka turebere hamwe none ibyo ba Theo banga. Ba Theo banga ibinyoma n'uburyarya, kutubahwa, ivangura n'akarengane. Ba Theo kandi banga urusaku rwinshi n'imvururu zidafite umumaro. Ba Theo nanone banga abantu batagira intego. Mu buryo bwimbitse, Theo ni umuntu w'ukuri, w'ubwenge, ufite ubwenge, ubushishozi, akunda gutekereza mbere yo gufata icyemezo. Ni umuntu utuje ariko ufite imbaraga z'imbere. Afite umutima mwiza wuje impuhwe n'urukundo. Theo nanone akunda ukuri kandi akagira ijambo rifite ireme. Theo nanone aratuje ariko afite imbaraga, azi gukora no gutekereza kure. Izina Theo naho rirangiriye. Niba wakunze iyi video, nagusaba gukora subscribe, share, like. Ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo, ukatwandikira muri comment, tukazagusubiza mu kiganiro gitaha. Nimugire ibihe byiza.